Muraho mwese abakunzi mudukurikira, nizere ko meze neza cyane. Dusenge cyane Imana kuko intambara ziri ahantu hose. Ni amarira gusa, bimwe ibigo byo hanze, ahantu ibintu bimwe bimwe byakomeye. Dusenge Imana cyane kuko aho tugeze ni ahantu ibintu byahindutse cyane, ibintu byakomeye cyane. Rero ni ugusenga Imana cyane kuko ibintu bimeze nabi cyane. Imana ikomeje kubwira abantu ko bihana cyangwa ko bayisenga cyane. Intambara buri hose zirahari. Kuba Kirisito cyangwa ku abantu basenga Imana bimeze gute ho? Dukwiye kwama dusenga Imana mu byo dukora, akazi, ibyo dukora, ahantu hose turi tugasenga Imana, tukareba ko Imana nyine yatwongera igihe cyangwa ikatwongera iminsi yo kubaho. Hari igihugu kimwe cyashikiwe n'ikibazo cyane, babuze umuntu mukuru cyane. Kandi Imana igihe ivuga ngo Imana izovuna igiti cyangwa izovuna, izokuraho umuntu abantu bari bashinzeho amaso, bigasanga ko Imana isobanura ko izotwara umuntu nyine, umuntu nyine ukomeye cyane, kuko ijambo ry'Imana riravuze cyane. Hari umwami umwe warose inzozi, inzozi imutera ikibazo cyane. Arota ko igiti cyamye, cyakuze, kigira amashami manini. Igiti cyari gisobanuye uyu mwami nyine, iki giti cyari gisobanuye uyu mwami nyine. Rero bahamagara umuntu uzi gusobanura inzozi, kuko icyo gihe abarozi bari barananiwe gusobanura inzozi. Umwami abura amahoro, arababwira ko narose inzozi nini, habura n'umuntu umwe kuyisobanura. Icyo gihe hari Daniyeli. Daniyeli asobanura iyo nzozi, aramubwira ko icyo giti warose ni wowe. Rero Imana hari ukuntu ivugana n'umuntu biciye mu nzozi, cyangwa wareba kino igihugu cyabaye, ukuntu babuze umuntu wabo, ni ibintu bitangaje cyane. Ariko kuba Kirisitu twebwe, Imana hari icyo ishaka kutubwira twebwe. Dusenge cyane. Abakuru iyo bagiye, abakomeye nibagenda, abakomeye bagiye, twebwe aboroshye biba bimeze gute? Rero Imana ishaka kutubwira ko twebwe abantu basenga Imana dufite intera, dufite akamaro imbere y'Imana cyane. Rero dukwiye gusenga. Ibibazo bimwe nibwo birashikira abantu, natwe ntibidushikire. Haba iyo dushikira ariko uba uzwi n'Imana, biratandukanye cyane n'umuntu utazi n'Imana. Rero dusenge Imana cyane, duhamagare Imana, kuko ibintu ntabwo bimeze neza. Nuraba neza, nuraba aho tugeze, iminsi turimwo, abantu bakora ibyo bashaka, bakambara uko bashaka, n'abatwigisha n'abadukuriye cyangwa abapasiteri nabo bakwiye guhagarara imbere y'Imana cyane, kuko iyo wibutse ukuntu Mose Imana yamutumaga, Mose akabwira Imana: "Jewe kabisa nta majambo yo ufite nubwira bano bantu, nubwira buno bwoko bwawe." Imana arabwira: "Nta kibazo, jewe nza gushiramo ikintu uzobwira bano bantu." Rero Imana imushyira, Imana iheza Mose amagambo yo kubwira abantu b'Imana. Rero hari hakwiye ko abantu, abapasiteri bakuriye abantu, nibo bayoboye intama, nibo bayoboye abantu, bagasenga Imana cyane, Imana ikabaheza, bagasaba Imana ikintu Imana bagenda kubwira abantu. Rero aho bifiriye rero, abantu ntibakeneye kubwira ukuri, cyangwa ntibakeneye kubwira ukuri, rero niho dufiriye. Rero dusenge Imana cyane, dusenge Imana cyane, kuko aho tugeze ibintu ntabwo bimeze neza cyane. Dusenge Imana kuko iminsi mibi iraje ku bantu basenga, iminsi iraje, iminsi mibi iraje ku bantu n'abadasenga: indwara, impfu, abantu bagapfa, inzara. Rero ni ukwibaza ni hehe bitameze neza kugira ngo Imana tubabarire cyane. Rero abantu uko barihamagara umunsi mubi kuri bo, abantu uko barahamagara iminsi mibi kuri bo, kandi iyo minsi mibi iraje, kandi iminsi mibi iraje. Rero umwanya ukora cyane, umwanya ufite, toramo amasaha angahe, amasaha nk'abiri, nk'atatu, ugasenga Imana, ugasabira uburinzi ugasaba uburinzi. Ugasaba uburinzi cyangwa ugasaba Imana ikakurinda, kuko ntabwo bimeze neza cyane. Ubwo nibikomeza gutya, turashize kabisa. Icyo nashingwa kuvuga gusa nyine, abantu dusenga Imana cyane, duhamagara Imana cyane, duhanze amaso Imana, turabe Imana, kuko nta handi twoshiga, nta hantu twogenda cyane kabisa. Rero abantu mudukurikira, icyo navuga gusa Imana ibafashe, bongere aho mukura cyangwa ibongere mu byo mukora byose. Imana ibafashe cyane, ibogore inzira, ibakorere ibitangaza, kuko Imana ni umuntu wakora ibitangaza. Ikitwica gusa ni uko abantu ntibakizera ko Imana igikora, ntibakizera ko Imana ihari. Nicyo gituma abantu basigaye bakora ibintu bitabereye Imana, nicyo gituma basigaye bakora n'ibintu bidashimisha Imana. N'aho dutuye, n'aho tuba bose, ugasanga abantu uko bahoze n'uko duhoze ntabwo bimeze neza sawa kabisa. Rero dusenge Imana cyane, duhamagare Imana, buri munsi tuze turasenga Imana. Nta bintu bwira umuntu cyane cyangwa nta bintu kubwisha umuntu. Rero dusenge Imana buri gihe, duhamagare Imana buri gihe, turebe ko twubaho nk'indi myaka 10 tumeze neza, kuko aho duherereye noneho ibintu ntabwo bimeze neza sawa. Abantu uko barapfa, abantu uko baragenda, inzu uko ziragenda, abakuru uko barapfa, abakuru b'igihugu bakagenda. Rero Imana turebe tari inkoni Imana ishaka kudushiraho. Rero dusenge Imana. Pole ku gihugu cyabuze abantu, umuntu wabo. Dusenganire, dusange Imana, dufashanye, turebe ko Imana yatwongera ikindi gihe cyo kubaho. Murakoze abantu badukurikiye uno munsi. Imana ibafashe cyane kandi bongere umugisha. Shalom, amen.